Rayon Sport. Rayon Sport wo bategereje nabo bagahumeka. Numunye Kongo Lompara Bokamba Mongo. Uyu nguyu kwitikeye. Cyo kose nahagera nta uri buhita munyarukana. Kwitikeye bamwoherereje. Nuko yagombaga check-in, yagombaga kurangira saa 4. Bakaba aribwo bahaguruka bagombaga guhaguruka ikarangira saa 6. Hanyuma check-in igatangira saa 4 ikarangira saa 6. Hanyuma gahaguruka saa 7:25 na Boeing 777 LR. Hanyuma narangize ngo Antonov yari kumusa. Agahagurukira injiri ku kibuga cy'Kinshasa. Akanyura kuri Addis Ababa Bole Airport. Bakamara akanya gato. Noneho bakaza guhaguruka Addis Ababa bazi Kigali ni Ethiopian Airlines. Bakahagera akagera Kigali saa 1:55 z'umugoroba ku isaha ya Kigali. Ni non-stop amasaha 4 n'igice. Ubwo hagize umuntu hagera hakiri karere itarahagera ntiyamunyarukana. Biragoye mu Rwanda. Hanyuma uyu ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi wo muri Primero d'Agosto, ni umukinnyi uvuye muri Libya. Twagiye tumunyaka 28 twagiye tumuvuga. Wavuga ko ariwe mukinnyi abareyo bategereje cyane. Hanyuma bikiyongeraho na Onana, nawe bamaze kumwoherereza itike, ndetse na Musa Esenu nabo bazazejo. Bivuze ngo kwa gatanu iki cyumweru kirarangira hari ingingo byibuze afite ikipe, kuko yatangiye adashobora no gukina na Deka. Afite abakinnyi 22 afite, tutabaramo n'abakinnyi 14. Samuel yaje ku cyumweru yakozejo na Gasongo nawe yakozejo. Breze niwe bivuga ngo ararwaye, ngo ubundi narwaye ni butarasa. Ariko nashaka buri ni hageramo barukamba ni bari rokamba se. Na mbirizi nabaye se nu. Ugira ngo Rayon Sport kwa ibyo twavugaga ishatse nti amandi. Ariko rugamba Salvatore arasetsa. Ngo ubwo ninde wahadutanga? Salvatore. Kuherutse kubatanga se ntibamuze. Kujya kubona ukubona Fabrice yahigabye bamwerekanye cyangwa we yamaze gukora. Gusa ni umusore uhagurutse Kinshasa. Umwe mu bantu babibafashijemo ni Yannick Bangala ukina muri Yanga. Ati nyarukira mu Rwanda urebe, ariko ubwo byose biterwa n'umutoza we na Kaze. Ariko ubwo ahandi byaranze. Oya, kuko Lupopo yamushakaga. Ariko za Lupopo nazo buriya zigira rekreto miryoshye. Ariko agashahara. Ariko umushahara buriya ushobora kumara abiri. Erega buriya ari ibyo tuba tubona hano iwacu. N'ahandi bihari. Migi ntiyatubwiye ko umwasezeshize bamazane azame itarashyiramo amafaranga. Kandi baranamwambuye aho. Urajya kure ntabwo icyatumye adasubirayo bamwambuye. Kuko ibice bya rukrito by'imyaka 3. Nko bari n'ibyavugaho ko Breze we yababwiye ko atazagaruka mu myitozo batamuhaye umushahara w'ukwezi kwa gatandatu. Rayon Sport nayo ikamubwira ko ukwezi kwa gatandatu wakoze iki? Wari uri he? Kuheruka muri Rayon Sport. Ahubwo nuko Rayon Sport ari inyembabazi ubundi akaba yihitimo suspend. Igihe kitazwi. Kereka niba koko arwaye nk'uko babivuga. Ubundi umukinnyi nka Blaise akorogana mu ruhe rw'iyego nyine we yumva. Urumva ni kwa gusimbuka etape. Ni kwa gusimbuka etape. Blaise avuye muri Marine afite taba. Afite umupira ahisajya muri Rayon Sport. Aperira mu Rwanda. Ngo yatsinze ibitego bibiri harya. Ahisajya guheka ikipe y'igihugu. Ikipe y'igihugu. Ntabwo bibaho. Yewe. Utarakinye muri Under 20 uzareba aba barundi. Uburyo uzareba aba baganda. Gukandaje mu ikipe y'igihugu uburitara ire exception utarakandaje muri Zanga 20. Umupira wacu uko uteye woshya bakinnyi. Woshya bakinnyi wica abakinnyi. Strikire yacu yica abakinnyi. Breza ritaraga mu gatatu ni ntajya. Ariyo Karabo Kamba. Eh. Namara kuhagera SN akahagera ona nakahagera mbiriza akahagera Rayon Sport kazana n'undi mukinnyi. Ubundi Breze ashobora no kwisanga ahubwo ari gutetemeka. Abakinnyi muri Etoile de l'Est baricara byibuze bafite n'ikipe ushobora kuvuga ngo. Erega nabo bariyita. Nakubwiye ngo abakinnyi bacu bari. Hari Adolphe ntabwo ari umunyezamu mubi. Nuko nawe numvise ngo bari kumuza baririza 15 ngo ziri tayari. Ngo niyirwarize.
ariko konarongo barayizengurutse nkimwe ya Breze baburi kosa baramubwira bati noneho wowe byihigira ushaka ririze leta 15 zirahara hari umunyezamu Adolphe nabwo ari umunyezamu mubi hari uwo Didier na Felicien nabo batararangizanya na Espoir ariko Felicien we bararangizanyije nuko atatangira imyitozo bataramara kwishyura Espoir Espoir niyo bagomba kugomba kubona amafaranga yayo ntabwo ari umukinyi mubi hari uwo Elia uwo muri Bugesera burya ikintu ngiye maze kwemera ashobora kutaguterera cross Leoneda ariko abakinyi b'abanyarwanda yakudefend afite imbere heza keretse adahuye n'umundi mwataka w'umwakaka none se ugira ngo Gasongo ari umudefenseri mwiza yarafite mediane yarafite mediane nziza cyane ntabwo Gasongo ari umudefenseri mwiza rwose niyo taye ariko afite Bedi afite Picu imbere wahagira ryari ko baba bagucurikiyeho ikibuga biba bigoye ufite Gasongo ufite Samuel ubwakizimana dawe ufite umuntu aze mwiza kuko nta wundi baragura nta wundi barazana kuri kabiri Felicien ko bajya bamunyuraho birukara kuri gatatu Elia Felicien wari kapiteni wa Espoir kuri gatatu Elia muri axe ubwo ni Gasongo na Samuel muri mediane Osaruwe na Mbirizi na Breze oya Breze kandi twakinye batatu kwari myitwarire mibi mu gihe nyine yakinye batatu erego uyu Breze uri no kwanga ku 10 uri no kwanga ku 10 haba hari na Ndekwe bene ababanga no gukora imyitozo bene abana babana kugambanira mu gihe runaka ariko atanze yo nk'umuntu witwa master none umuntu ya system yacu umuntu ya umuntu na master twaramubonye umuntu yanze gusoza sizo na kwanza ntano kwiriye no kuba muri 11 rwose babanza ubwo dushyiremo Mbirizi na Master na Osaruwe bakagombye kumukubita kanyafu bakamukubita kanyafu bakakamucyata Master na Osaruwe na Mbirizi none se ubundi Master aramutse ari hariya wanyura hehe Bokamba uruhande rumwe urundi ruhande Onana kuri pointe ese numusa tamaye gatata nyamara Rayon Sports irahari irahari ubwo ifite bench yaba Didier Mucyo bamuvandimwe Jean Marie Vianney bahirwa Jean Dodie ba Bonere mwizamu Pascal ariko se ntabwo babwo Bokamba ashobora kuza gakamba na Barisene bari kumunanira nacyo ni ikintu umuntu yakwibazaho ubundi umuntu tarabona nabyo wabyibazaho yego yabaye muri iyo Premier de Agosto na za Progresso ariko twibuke ko na Jacques twavugaga yayibayemo muri Petro Atletico hoya Abedi agiye muri Roman regarika bajye badupfunyikira na cyo bapfunyikira n'uzo Abedi ntagiye muri Roman Abedi ngo aragiye muri Roman kandi byarabyatse ariko ubundi wa umuntu wagiye muri Roman agiye kwiba nta buzagiye kubakira kanamwe bajye babapfunyikira ubwo uyu munsi nabonye bakora kabiri reka ubwo Bokamba tuzamubara tumubonye niba adakamba kamba reka tumureye mu kibuga cyangwa batamwibye cyangwa atanaje nabyo birashoboka atanaje ubwo burya Ruvumbu bashaka kumuhereza itike ntanaze Ruvumbu we biratandukanye ariko bamugane baguze Ruvumbu ko nabonye ari ku barimo bavuga ngo Mazembe biramushaka Mazembe bahita baba bati ariko na Mputu ntari kubona umwanya Ruvumbu niwe muri ku mwumva wabona umwanya muri maze kandi Ruvumbu shaho ageze nta kipa vita aryamye ikinjaza none se Rayon Sports iri mu Rayon Sports numvise bavuga ngo arashaje arawe imyaka aya hongo ikintu nabonye ashize umwaka umwe ikintu nabonye Rayon Sports itinya itinya umuntu wamaze kubamenya kuko Ruvumbu yaraje aritonda arakina bamanase bamujyanye Nyamirambo rimwe yibonera ba bashuti ba Peter Nyamirambo ko biba birarangiye urabyibuka ko yagiye gukina na Marine bavuga ngo yari yasinze match y'urubavu Ruvumbu yatanze assist igitugo cya Marine nase yaramujyanye batangira gucanga amakazi iki yibagirwa gukina ubwo Rayon Sports rero nicyo yati amweretse imihanda y'Nyamirambo umwana w'ikongo umucanzemo turasubiye tw'Nyamirambo biba birangiye yaba no tubari twabakongomani ukakamujyana ntabwo ukimubonye Rayon Sports nicyo imira tinya muri cyo umuntu Bokamba we nibamunyarukanamo ubwo nawe azagenda utubari ntaho twagiye Bokamba nibamunyarukanamo nawe azagenda nyine ariko uribuka abakinnyi nk'aba Christy Mbondi bamaze kurunguruka umupira urayanda pepe ndiyo barwaho binyarwanda arumerije zirabaye arumerije nawe yabonye bibi gore binini byo ko biryo ko arumerije zirabaye